akanyuza amaguru munsi yayanje ubundi yandongora bigakunda. Ese aho ngaho yabagiye gukunguta cyangwa yabagiye gusoka? Byose birashoboka, yasoka cyangwa akakunyaza. Umugore wese agira uko atangamo igituba mu buryo bwiwe. Mwiriwe neza. Nkuko bisanzwe, iyi ni Afrimason TV, muri kumwe nanjye Professor. Mwari mumaze igihe kinini cyane mutanyumva, ndetse na Ketia mukunda cyane yaramaze igihe yarasubiye iwabo muri Ethiopia, ariko ubu yagarutse. Abenshi barambaza ngo ese koko Ketia ni umukobwa w'umuzungu? Ketia afite nyina no muri Ethiopia, ise ni umuzungu w'umunyamerika, ariko nyina yaje kuganza ise. Reka dukomeze Kate yabibwira, ndetse yatubwiye ko uyu munsi ngo tugiye kuganira ngo akamaro ko kuvumbika imboro mu gituba. Nanjye ndakomeza mwunganira buhoro buhoro nk'uko bisanzwe. Muraho neza. Amakuru yanyu ewan ni ukuri, narimba kumbuye cyane. Mumeze neza cyane? Ni amahoro, nizere ko mumeze neza. Nanjye ndaho ndashima Imana ni ukuri. Okay, twakomeza n'ikiganiro cyacu, tukumva ntacyo bitwaye. None Ketia, tutizihimbye mu magambo, ubundi umugore muzima cyangwa umukobwa muzima, uko byagenda kose, iyo agiye gutanga igituba cyangwa agiye gukora imibonano mpuzabitsina, hari icyo bimusaba? Ese agomba kwitegura umugabo mu buhe buryo? Dore ko uri nararibonye muri bino bintu, nka mwarimu rero uzi byinshi kuturusha, wadufasha? Umugore wese agira uko atangamo igituba mu buryo bwiwe. Ashobora kwitegura umugabo wiwe cyangwa se sheri wiwe cyangwa se umukunzi we. Ashobora kumwiteguramo kuba yambaye gutya nambaye, bibaye bimunyura ntacyo bitwaye. Akaba aryamye gutya ryamye, nabyo nta kibazo. Cyangwa se akaba yicaye kuno nicaye, nabyo umugabo wabaye abikunda byamunyura, nta kibazo byaba birimo. None Ketia, ubwo se yicaye uko wicaye, imboro yahera he igera mu mata? Koko mbona kuyihageza byagorana. Kuna nuko mwitegura, ntago ari ukuvuga ngo araza ahita arongora. Aho ngaho ni imbere y'igikorwa urimo umwereka cyangwa umwereka ko nawe wamwiteguye nk'umugore? Kuno naba ndi kumwereka ko namwiteguye nk'umugore, gutya nicaye. Kuko urabona kuno nicaye ntago yakurongora ngo bikunde, nta nubwo byashoboka. Ariko kuno nicaye byakunda kandi byashoboka. Gutiketia, kuno nicaye ashobora kwicara imbere yanjye akanyuza amaguru munsi yayanjye ubundi yandongora bigakunda. Ese aho ngaho yabagiye gukunguta cyangwa yabagiye gusoka? Byose birashoboka, yasoka cyangwa akakunyaza. Byose rero birakunda kabisa. Mwabagabo mwe kurongora ntago ari imbaraga, ni ubwenge. Ikindi nanone ni tekinike. None umugore amaze kwitegura umugabo, ndetse igihe cyo gukora imibonano kirageze, Ketia, ngaho dufashe utubwire, ni iki cya mbere umugore agomba kwishyiramo kugira ngo akunde aho umugabo nawe aze kwishimira umugore? Ikintu umugore amanza gukora, agomba kumanza kwitegura umugabo neza, yaba agiye kukimuhamo ruswa cyangwa se agiye kugiha umugabo we cyangwa se agiye kugiha umukunzi we cyangwa se agiye kukimuha kugira ngo abone akazi.
ugomba kukimuha wishimye. Nukuvuga umuntu ugiye guha igituba ugomba kuba wumva ko aruta abandi bagabo bose bo muri iyi si, kuko ntiwakishimira umuntu udakunda niyo yaba ari ruswa. Ngo ugomba kubanza kumva ko uwo ugiye kuyiha kugira ngo nawe akwiteho ugomba kukimuha nkaho neza musanzwe muziranye ndetse munakundana cyane. Ketia, cyane rwose ugomba kukimuha nk'umuntu mwari muziranye, ntabwo ugomba kukimuha umeze ngo hoya, ntabwo ugomba kurakara, ahubwo ugomba kwishima kuko uba wemeye kukimuha. Kimuhe nk'uko wabiteguye, nk'uko wagiha umugabo wawe, kimuhe nk'uko wagiha sheri wawe cyangwa se boyfriend wawe. Kimuhe wabyishimiye cyane, umwitegure, umwirakure n'amarangamutima yawe yose. Nese kubera iki wakimuha urakaye kandi wahisemo kukimuha? Ibyo ntabwo bishoboka. Nimba ari ruswa, kimuhe neza. Nimba ari sheri wawe, kimuhe neza. Nimba ari ukugira ngo agukunde, kimuhe neza. Rero wimurakarira cyangwa ngo umujundarire, hoya, mwitegure kandi umufate neza, kuko nta mpamvu n'imwe wemeye kuryamana nawe. Kubera iki se? None Ketia, iyo usetse nacyo kiraseka, kandi iyo urakaye nacyo kirarakara. Ni ukuvuga igituba iyo warakaye kirarakara, waseka igituba nacyo kigaseka. Ni ukuvuga ngo kigendana n'ibyishimo by'ubwonko, kigendana n'ibyishimo by'ubwonko bwawe, kuko ntabwo kigendana. Iyo warakaye kirarakara, waseka kigaseka, wababara nacyo kirababara, iyo ufite n'agahinda nacyo kigira agahinda, kuko uko umubiri wawe ugenda wirekura nacyo niko kigenda. Ketia, aho ngaho urimo urancanga nanjye. Gusa n'abafana bawe bashobora kwibaza uburyo usa n'ubacanzemo gatoya. Ese koko utabeshye igituba kishimana bitewe n'ukuntu umuntu ameze? Igituba kishimana nawe wishimye, ndetse cyababara gute kandi wishimye? Ariko iyo ubabaye nacyo kirababara. Ntese wajya kurongora umuntu wapfushije? Ntabwo byashoboka. Se wajya kurongora umuntu ubona warakaye? Bikada, ntabwo byakunda. Ni nk'uko umugabo warakaye atarongora, ndetse yarongora gute kandi yarakaye? Imbere y'Imana nta nubwo ishobora guhaguruka. Wayishyuye ukwisha uteze? Niyo waba ukarisa mu buryo buteye ubwoba, ntibishoboka ko ushobora kumukarisa yarakaye. Ntabwo bibaho. None Ketia, bivuze ngo uburyo bwo kuvumbika imboro rero nibwo tugiye kuganaho. Wamaze kudutegurira umugore. Ubundi iyo umugore avumbitse cyangwa nako umugabo iyo umugabo avumbitse imboro mu gituba, abenshi bavuga ko ngo kubera ko arangiza akayirekeramo, ngo hari ibintu biva mu mugore narabasha kumenya ibyo ari byo. Niba nabyita amavamugore, sinzi ukuntu nabyita mu Kinyarwanda, ngo bikinjira mu mugabo. Ngo ari nayo mpamvu umugore n'umugabo babanye igihe kirekire bashobora gusa abandi ntibase. Ngo ababasha gusa ngo umugabo ngo abarongora umugore ngo akarekeramo igitsina cye, noneho yamboro ngo hari utuntu tugenda dutera nk'imisonga tuva mu mugore twinjira mu mugabo. Utwo rero nitwe dushobora gutuma iyo bahuje amaraso ngo bashobora gutangira kugira uburyo bagiye kugira ishusho ijya kumera kimwe mu maso, cyangwa umugabo akaba yarananutse nyuma y'igihe runaka agatangira kubyibuha, cyangwa ugasanga umugore nawe yarananutse nyuma y'igihe runaka atangiye kubyibuha bitewe n'uko umugabo amusana neza bitewe n'amasohoro agenda mumenamo umunsi ku wundi. Hagati aho ngaho rero, kugira ngo abantu umugore n'umugabo base biterwa n'imisemburo, hari igihe njyewe mugore nabandusha umugabo wanjye imisemburo cyangwa se murusha amaraso. Muri kwa kumurusha amaraso rero, uko agenda andongora avumbika imboro mu gituba, niko azagenda akurura isura yanjye, kuko njye ntabwo nzakurura iye. Hagati aho ngaho rero azagenda asa nanjye. Nimba ari igikara azagenda ahinduka inzobe gakeya.
Nivuze ngo urusha undi imisemburo y'imbaraga niwe usa n'undi cyane. Nimba ndusha maraso ari igikara, nge nzagenda mpinduka igikara. Cyangwa se mbe mibiri yombi, nawe abe mibiri yombi, yari igikara nkaba ndi inzobe. Ariko azaba inzobe mo gakeya. Abe mibiri yombi. Hagati aho ngaho rero, nzaba murusha maraso, we ntago azaba ndusha maraso. Bivuze ngo umwe mu bakora imibonano mpuzabitsina cyangwa mu bashakanye ufite amaraso arusha y'undi imbaraga ashobora kumuganza bitewe n'uburyo amugaburira cyangwa amwinjirizamo izo ntungamubiri. Yego, njyewe nshobora kuba ndi igikara, we mugabo wanjye uri inzobe, nkagenda mba inzobe kubera ko undusha amaraso. Ariko nanjye kuko nkurusha amaraso, uzagenda usa nanjye, ntago nzasa nawe kandi nkurusha amaraso. Nimba wowe undusha amaraso, nge nzagenda nsa nawe. Ese koko nabwo bitewe n'ukuntu ugenda undongora. Ese koko Ketia, iyo umugabo arangije akarekera imboro mu gituba, hari ibintu biva mu gituba cyangwa mu mugore bikinjira mu mugabo? Ya maraso yaba bari guhura. Iby'umugabo tumenyereye ko iyo arangije bijya mu mugore biciye mu masohoro arizo ntungamubiri umugabo aha umugore. Iz'umugore rero ubushize watubwiye ko ngo hari utuntu tugenda twinjira muri uyu muyoboro w'inkari twinjiramo imbere buhoro buhoro bitewe n'ukuntu aba yayirekeyemo. Dore ko abantu barangiza bakarekera imboro mu gituba, ngiyo amaze iminota umwe kugera kuri itanu kuzamura, ngo ashobora gusinzira akazicura ejo bitewe n'uko aba yishimye cyane. Ese urabihuza n'iki n'ubumenyi, urabihuza gute n'ubumenyi bwawe Ketia? Ya, ibyo ngibyo iyo umugore arangije arasinzira, cyangwa se umugabo arangije arasinzira, kuko ubwonko bwe buba buruhutse cyangwa se butuje. N'umugore iyo arangije mu bwonko bwe haba haruhutse hanatuje. Ketia, turagushimiye ku kiganiro uduhaye uyu munsi kigendanye no kuvumbika imboro. Nongera kwibutsa abantu mwakoze subscribe kuri Afrimason TV ngo mwarakoze cyane. Ndetse Ketia yagarutse avuye muri Ethiopia azanye amavuta adasanzwe. Ndetse turongera kwibutsa abakobwa mutaciye imyeyo n'abagore muri rusange, uramutse ukeneye guca imyeyo wahamagara, wajya muri comment kwa kundi musanzwe mubigenza, ukandikira Ketia ukatubwira ikibazo ufite, niba ukeneye ibigufasha guca imyeyo, niba ukeneye inama uburyo wabigenza tukabikubwira, ndetse ugatangira kunoza cyangwa gukurura imishino cyangwa ugaca iyo myeyo nk'uko bivugwa mu Kinyarwanda. Nongera kwibutsa abantu bari munsi y'imyaka 18 ko mutemewe kureba ibi biganiro byacu bitambuka kuri Afrimason TV. Murakoze cyane, Imana y'u Rwanda ikomeze ibane namwe. Bye bye, turabakunda cyane.